Byatinze. Genda wajya ukabanza. Ah, no, please, mbabarira. Ah, izo ntoki zawe zinuka nk'amabyi, mbabarira uzikure mu biryo byanjye. Chérie, waje kwasize ibikweto byawe. Inkweto zanjye ageze nambaye ni izande tansenyera urugo Tugende. Barasenyera udahari se? Barasenyera udahari? Turashaka ibiryo, wari utwibese kuza kurya we. Umeze gute se, bro? Mugende mwese, umugabo wanjye abarongore. Yibanze ni ukuri. Nawe yatinze. Ariko nk'ubwo uri mu biki koko mu by'ukuri? Urukundo ukunda wigisha Uri mu biki? umwana imico mibi ngo agambe ngo Yasinze. Koko wakagabo. Ntubona ko yapfuye se? Wakagabo, hari ikintu ndagukorera koko? Umwana. Muburire, hari ikintu ndakora. Ibi ngibi nibyo bita urupfu. Muburire, hari ikintu ndakora kuko wa mugabo. Areke, ubundi uzi ukora iki? N'indashima. Ah, Bakogwe mu nda mu n'inyabutongo. kanya uraba usinziriye, ushaka wajya kwiryamira. Tere, reka nkubwize ukuri, nihatagira igihinduka ndaza kugusubiza nyoko. Jewe? Cyane. Njyewe ndi uruhinja ufata ugasubiza mama? Njyewe ndi umwana ufata ukagamba ngo Icyiza ni uko inkuru yawe nsanze ahangaha nawe yamaze kubimenya, humura. Inde? Nkeka ko natangiye guteka ze ntamenya amakuru yawe. Amakuru y'iki? Ku ishuri ry'umwana bampamagaye, kwa nyoko bampamagaye, ibintu byawe byose birazwi. Ubu mfite uburenganzira bwo gukora icyo nshaka mu rugo rwanjye. Kijyanye n'iki? Njye ndi umuntu mwiza. Ni mwiza. Ngira amahoro mu Amahoro. Nda satani, nda stress. Ahubwo se utandukane na Satani, niba utari Satani kuri icyegera cya Satani. Njye ni satani? Cyane. Njye ni satani? Imirire, iminywere, imigendere, imivugire, imiryamire, imyitwarire ni Satani. Ntawe utandukana n'igikomangoma cya Satani rwose. Wa mugabo, uri mubi Mugabo. cyane, uri mubi cyane, uri mubi cyane ku rwego ndabasha kubigambaho, uri Reka mubi ye. pe. Ndi mubi ese ubu utandukane n'inzoka? Ubu n'inzoka itera amagi igahita ishogoshera ikagenda. Umuriro gurandabifite. Aha wowe wifitemo urahagije. Inzoka? Utandukane n'inzoka nyine, inzoka ko itera amagi igahita ishogoshera ikagenda, wowe Kabure. Please, mbabarira, mbabarira, mbabarira. Tereza, mbabarira, mbabarira, utaza gutuma ngukubita imbere y'umwana nkakumena ruseke, ubwo bwonko nkabusandaza bugashoka ahangaha nk'uko amavuta ashoka. Pamela, Pamela, sigara utetse, njyewe na siko tugiye kuryama, sibyo? Mwihorere. Pamela. Mwihorere, ni ikigoryi. Pamela gicucu. Mwihorere. Pamela. Mubwira ati ndakwisabye. Nubwo umwiye ejo nzakumena ruseke, siko naje kurondo, naje kurondo ndakumena itara. Mwumvire rwose, ariko tere wakenganye tukubaka koko ko nakuzanye w'umukobwa mwiza w'umutima, ko nabonaga ufite imico. Ariko n'ubundi Ko nyoko mbona yarezwe, ko siko na ibi ntaho mbimuzi. Ariko Iyi ngiyi n'ubundi wabikuye njyewe ko mfite imico myiza pe. Akazi kawe. Ndumvireho ikibazo rwose. Akazi kawe. Mfite imico myiza yo ku rwego rwo hejuru. Uzi ko banyitaga mico myiza, wari ubizi? Eh, bakwitaga mico myiza, noneho uyu munsi ni Mico myiza Fredo wari. Uyu munsi ni mico mibi rero. Fredo Rukondo. Eh, Dwari. Ni ukuri, reka nkubwize ukuri, ni akazi kawe. Abandi babyeyi bamaze kujyana babo mu irerero, bamaze kujyana abana babo mu irerero, uri guhobagira ahangaha. Mbabarira, mbabarira rwose. Waretse Oya, nyikeneye akaroti. Wikubita nyoko. Uri kureba ukuntu wigishije uwo mwana imico mibi yo kumva, akekana nakubwira rero, niba ari ibyo ngibyo dutandukane, urakumva? Dutandukane. Hanze hari abagabo baruzi utazabona nakwiyambiriyeho ugatekereza ko ari uwo mugabo umwe. Erega Teresa- Naho se dutandukane. Urashaka iki Dutandukane. se? Urashaka intambara se? Njyane n'umwana wanjye. Sinshaka kugukubita imbere y'umwana, tere, mbabarira. Oya, oya, tere, Pamela, mwihorere, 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 mwihorere. Baba yatinze. Si umuntu wasinze. Ntasinze, ariko ntabwo nzongera. Nzakuzanira mama mushyashya. Ngwino twigende. Mubwire ko nzakuzana uwundi mama. Ushaka Oya, mama wimukubita Pamela. Ushaka ntukabikubite. mama wundi? Nagukubita nkakumena. Tere, wambabariye koko, wambabariye ukareka kubangamira Ushaka undi umwana. munyoko? Nzakuzana undi mama. Yego, uranyanze, yego. Mubwire ati nakwanze. Wanyanze. Nze nyine ntizukeka ko abandi babyeyi bitwara gutya. Hi, yakwanze. Agiye kurira. Ayo ni amarira y'ingona. Nushaka urira amaraso cyangwa amashyira. Erega urugendo rwanjye nawe ruri kugenda rurangira. Niba udashoboye kunyitera ku mfura se, ubu ngubu bucuruzi ashobora kumwitaho kuko tutabeshye. Erega ntabwo uri umubyeyi. Yakanje wowe yatsinze. Senze kabuhariwe n'ikigoryi. Wowe yatsinze. Mbabarira jeri, dore n'iyi nzoga ariko imenye dore n'imeze ngiye kuri. Genda widahe iyo wamaze kunywa, ugenda unazana abagabo bose birirwa bazamura mu magutiya yawe. Erega ntabwo wasinda ngo ureke gusambana. Umusinzi n'umusambanyi baragendana. Umusinzi n'umusambanyi ni bamwe. Mbabarira, byihora ndabyikorera, abyikora agenda. Ushatse kugaragara, mbabara utaza gutuma ngutera icyuma ukavirirana. Dore umusinzi ave. Genda, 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 genda. Katiramo n'indoki. Oya, genda, genda, genda. Katiramo indoki. Icara aho ngaho. Katiramo indoki, indoki. Urabimbwira koko? Ni ubwa mbere ntetse aha ngaha. Eh? Uheruka guteka kuva wava iwanyu. Genda wajya ukabanza. No, no, please, mbabarira. Izo ntoki zawe zinuka nk'amabyi, mbabarira uzikure mu biryo byanjye. Waje kwasize ibikweto byawe. Inkweto zanjye, ariko izi nambaye ni izande, izi nkweto? Ni za mbere. Narangurutse ahandi. Rwose izi nkweto bazitera handi imbere y'igitanda, bakwishyuye babagabo ntabwo batwishyuye. Muvuge ngo muwe mwabishyushye. Abakobwa mwe, ni iki kibagenza? Igiye kuvunika kuri twayikora iyo turi batatu. Akira inkweto zawe mugende mukizwe n'amaguru mutasenyera urugo. Tugende. Barasenyera udahari se? Barasenyera udahari? Bashaka ibiryo wari utibese kuza kurya we. Umeze gute se bro? Basha. Ase mwagenda ndabakutse mwabirayamo. Umva nyine ngo Kandi nimwe. Ni inshuti zawe ariko tere. Aba ngaba nibo musangira kabisa na Ku gitanda cyane turi batatu tugoka ivunitse. None baje kutwishyura. Nta Abagabo se bari bangahe? Abagabo bari bangahe? kirimo kandi. Batandatu. Uwa Tereza se byagenze gute? Koko ago magambo munzani koko koko ago magambo. Ngayo nguko nyine. Mwaceceka. Ushaka. Tere, reka nkubwize ukuri. Watetse mwana. Ufite icyanga cyiza tere. Ufite hangover. Tere, mbabara, mbabara, umva mwe abakobwa mwe, niba mbabarira, mbabarira, mbabara, genda unzanira ya mituyu, Pamela. Yatetse indyo yuzuye. Nzanira ya mituyu. Ariko Tere, wambabariye koko? Ni ukuri, reka nkubwize ukuri, mbabarira, jya kure y'ibintu byanjye. Abo tuza. Oya, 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 mbabara, sinshaka. Mwazi. Shaka ko mwakuye guhara. Komanda Wazi wakigoye bamuha ubu ngubu ari umugabo wanjye hanyuma. Umugabo. Sinzi wa mugore w'icyo ushaka. Urashaka iki koko mu buzima bwanjye? Rero abagabo ntabwo batwishyura. Izi mboga murazirisha iki tere? Gusa Nyagasani Imana ishobora. Ese wowe waje gusindira waje? Pamela, icara iruhande rwanjye, ntiwegere abasinzi, ntiwegere abasinzi. Pamela, ndakwinginze, umbabare, ntubegere, uri kubyumva? Inkweto zanjye ziri hanze. Ako wa mukobwa we, niba uri umukobwa, niba uri umugore, simbizi, wambabariye koko? Ariko Tere, wagenzuye bagenzi bawe mwasangiye akabisi n'agahe mukagira. Bareke, ni ukuri. Mbareke. Ni abana beza, nta kibazo cyane. Eri. Mana yanjye we, ndabona birenze ukwemera ngewe rwose, simbizi. Mwambabariye koko? Mwambabariye ngategurira umwana akagenda. Mu kanya ndaba ngiye ku irondo, nawe ugiye mu kabari nk'uko usanzwe ubikora. N'igitunguru chéri. Pamela, genda unzanire igitunguru, ibyo ngibyo ntacyo bikurebaho. Icara. Shara nica ntege kuko nicara. Kandi reka mbabwize ukuri mwabana. Ase wanjye se Bahaye ibiryo. Ako mwambabariye koko, mwokagira Imana mwe, mwambabariye. Pamela, nzana igitunguru sha. Oya, oya, wa mukobwa we, ese uri umukobwa, uri umukecuru, uri iki? Ko ndeba inzoga zabakozemo akazi, reba kuntu uhanganye nk'urudodo. Umugore abagabo babiri bamujyanye hejuru basigaye bamenya igitanda. Ibaze, ndabizi ko yarongowe. Watetse. Ndabizi ko umugore wanjye yarongowe, ndabizi ko umugore wanjye yarongowe. Banze kutwishyura. Ariko se wambabarira? Nta biryo dufite mu rugo turabona. Ni ukuvuga ngo murashaka kurya ahangaha? Izi mboga. Ariko mwa bakobwa mwe mwakihanganye koko. Tere urashaka iki koko? Wambabariye? Wambabariye koko? Ariko Tere uri mu biki? Tereza uri mu biki? Pamela bihorere. Bakora ibyo bashaka. Nindangiza gutegura nge ndangiza gukata ibi ngibi. Mwamaze gufata umwanzuro wanyu. Watetse abagabo. Urashaka? Ndaza kugwa mu kanya ihangane. Ariko wa mukobwa wambabariye koko. Wambabariye cyangwa nkumene umutwe nkumene ruseke. Uri gushaka iki? Wambabariye. Warya. Sinzi icyo ushaka. Deni wari. Ntago ngenda nariye. Mana we. Uzirikini mugende mwese umugabo wanjye abarongore.